Disi ibibazo byagwiririye Niyori. Niyori ari mu gahinda kababaje. Niyori ubu ngubu tuvugana ari mu marira mabi nk'ay'imbeba. Ese guys, Nyambo aramutega amatwi? Ese Nyambo kamushihura? Ese Nyambo murabona atari guhemuka? Guys, nimba umukunzi w'Ibanga, ndagusaba kugira ngo ihangane zino minota 5 zonyine tuganire kuri filime yacu Ibanga. Ese guys, ubona Niyori akwiriwe kuba yababarirwa? Ese ubona Niyori akwiriwe imbabazi? Guys, nimba umukunzi w'Ibanga, ndagusaba ibitekerezo byawe. Niba uri umukunzi w'Ibanga, ndagusaba kugira ngo ube wagira Niyori inama cyangwa se Nyambo. Ese Nyambo yemeragaho umwanya Niyori akamwumva amagambo amuvamo? Ese Nyambo aremera yicare na Niyori abe yamwumva n'ibintu agamije ndetse n'ibyo ashaka kugeraho? Guys, niba uri umukunzi w'Ibanga, ndagusaba ibitekerezo byawe kuri Niyori ndetse na Nyambo. Ese guys, wowe Niyori, wowe mubonye ubona adafite urukundo? Ubona adafite urukundo Nyambo? Ese kubona Nyambo Niyori amugera imbere akamushihura bya danger, ese ubona Nyambo atarimo kumuhemukira cyane? Ese ubona Niyori urukundo rwe batari gutuma rupfa ubusa? Guys, rero muri umukunzi w'Ibanga, ndagusaba ibitekerezo byawe. Kandi murabizi ko filime yacu Ibanga ari filime yanyu. Niba wabugeze hano aribwo bwa mbere wabugeze hano kuri Venke Empire, ndagusaba kugira ngo usige ukoze subscribe. Nawe usanzwe ureba bende sense zanjye ukaba utarakora subscribe, ndagusaba kugira ngo usige ukoze subscribe, kuko nicyo kintu cya mbere kiba gikenewe kugira ngo tujye tubagezaho ibikorwa byose bya filime yacu Ibanga. Kandi guys, rero muri umunyamuryango, ndagusaba kugira ngo ube wihangana, ube watanga ibitekerezo byawe kuri filime yacu Ibanga. Ndetse murabizi ko Niyori we ari mu kababaro. Murabizi ko Niyori ubu ngubu tuvugana ari mu gahinda. Niyori ubu ngubu tuvugana ntago azi ikintu yakora kugira ngo abe yahuza na Nyambo, ntago azi ikintu yakora kugira ngo abe yasubirana n'umukunzi we Nyambo. Ese guys, nk'ubu wisize mu mwanya wa Niyori, ari wowe wakora iki? Ese ari wowe wabigenza ute kugira ngo ube wasubirana n'umukunzi wawe? Guys, rero ndagusaba ibitekerezo byawe nibura umukunzi w'Ibanga. Kandi murabizi ukuntu tubemera cyane, murabizi ukuntu ibikorwa byose tuba turi gukora umunsi ku munsi ari mwe tuba turi gukorera. Rero nawe niba uba ushimishijwe n'ibikorwa byose tuba turi gukora umunsi ku munsi, ndagusaba kugira ngo usige ukoze subscribe cyangwa se unagire Niyori inama ikintu yakora kugira ngo abe yahuza na Nyambo amusabe imbabazi. Guys, rero niba uri umukunzi w'Ibanga, ndagusaba kugira ngo ube wihangana gatoya ubundi utange igitekerezo cyawe. Guys, rero murabizi ko urukundo rwa Nyambo na Niyori rwo ruri kugorana cyane kugira ngo babe basubirana. Kandi murabizi ko umuntu ubiri inyuma Dete ndetse na Ive. Ese guys, nk'ubu ngubu aka kanya wishize mu mwanya wa Nyambo, ukamenya ko umuntu wizeraga, ukamenya ko umuntu ubwira amabanga yawe yose ari we uca inyuma akakugambanira, akagambanira urukundo rwawe, agatuma utandukana n'umukunzi wawe, agatuma uta ibyawe byose, wamukorera iki? Ese guys, ari wowe wishyize mu mwanya wa Nyambo, Ive wamukorera iki? Ese guys, nk'ubu umenye ukuri kose ko Ive byose byose ari we ubiri inyuma kugira ngo ube watandukana n'umukunzi wawe Ive, murabona waba ukibanye nawe mu nzu? Guys, nimba uri umukunzi w'Ibanga, ndagusaba ibitekerezo byawe kugira ngo tube twabasha kuba twagendana mu zindi behind scenes zose za filime yacu Ibanga. Kandi murabizi ukuntu twebwe tuba turi hano ngo tube twabagezaho ibikorwa byose bya filime yacu Ibanga. Kandi murabizi ukuntu twe tubemera cyane. Guys, rero murabizi ko ikintu cya mbere kiba gikenewe hano ni ukugira ngo ube wakora subscribe, ubundi tugendane mu bindi bikorwa byose bica hano kuri Venke Empire. Kandi ikindi cya kabiri kiba gikenewe ni ukuba watanga ibitekerezo byawe, ukagira Niyo inama ndetse na Nyamba inama, tukamenya ko turi gukorera abantu bahari. Guys, rero murabizi ko filime yacu Ibanga ari filime yanyu. Murabizi ko Miss Nyambo itabaho ibintu bitameze neza. Kandi murabizi ko hano kuri Venke Empire ariho haca behind scenes z'ubwenge. Kandi guys, nimba uba ushyigikiye ibikorwa byanjye, ndagusaba kugira ngo usige ukoze subscribe, ubundi ujye ubona ibikorwa byose biba biri guca hano kuri Venke Empire. Guys, rero nagutindiye, murabizi ko tudatinda mu magambo, ibikorwa byacu nibyo byivugira. Ntagutindiye, twongere duhure ku yindi episode ikurikira filime yacu Ibanga. Ndabakunda cyane kandi muri abantu b'agaciro, muri abantu b'intwari kuri njyewe.